Musoke, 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 musoke! Musoke, fa, fa, sinye! Como te soca? Soca, por favor. Soca, sim, já copiou alguma nira? Agarranga. Muniu fez isso ali. Da tirar alguma pira em goleiro. Nunca na vida me registrei. Na mão não é, não é onde me nome. Uso onde a conda era na morinonzo. Ata vye guha ibyo ari buze kurara ari yubwe kuko nta muntu uzonja kurya muri runo rugo mere kuri umwe mugore wanje kandi ndako nta gukirira umugore wanje wowe wahabarawe nta muntu numwe uzonja kurya muri runo rugo ndavuze ngo rero tudatinze haravava mwese mujye gushaka amafaranga ariko se ngo boss wenda banabaga batunze ingo zabo ubu nk'ubu nkanje koko wari umukozi muri rugo ndabigenza hehe ahubwo nkawe rwese amadongura cyakora cyahanga uzikora uwo muntu ukafifura ahanga hano hari abagabo bubatse nkawe uramara iki hano boss wibuke yuko rwose rero nanyemereye n'akazi kandi rero amwonzana agakora neza caca kaho gabye ibyo nako bindebe gusa no reka ya bongote nuzoje kunza nubwo gukora iki mwubwo ngubwo tutavuze amagambo menshi rero ndavuze ngo mwese gushaka akazi ubu nanjye koko urabinkoze ko twarabanye tukonka ibere rimwe kwa data na mama dukurikirane nkurikirane one by one uratinya ukanyirukana koko nanjye ujye guhiga njye kwishakiriza koko abari umuntu abari abakera ibintu ntabwo byiteze kuki wahindutse koko umpindutse ndagira ngo manze nkubwire yuko ufite ibikamyo ufite ama etage ufite amasambu ufite za Dar es Salaam ngo Mombasa ngo nibyabo ndagira ngo mbabwire ngo wewe no kuri uno mugore ushaka ibyo muri aba uyu mugore wo mureke uyu mugore nta namugufasha ni umugore w'umuryango reka wahisemo neza dore toto intobozwa ruto kivoka yimanukira umuneke witonoye ndebera sha rero ndabona ufite umugore wanjye umufite imwe kurusha ngiye wamushatse ndamugwaye umujyane kuva uyu munsi wumva musarabana nikuri ehe ndamujyane ko tujye tube hano uba kwandi twaje tubana hano nkajya nkufasha za service zo kugira ngo tumuhaze neza ariko tukabana na hano ufite ama etage Sofitak trosi. Ana kubu ngubu. Ndakubwe ko bibukinzwe. Ubu ngubu ntago biyumva. Nawe gabanya amagambo. Muramu wanje mwiza rwose nkunda. Nashingiye mushiki wanje w'icyuma mu mudugudu w'iwacu. Nanjye koko ubinkoro nsohore mu nzu wakaba yirukana zino nzererezi zindi. Nkaba ndyamya nkagumana itutu. Nkasa neza. Papa akavuga ati na ko nahaye umugabo umugore mwiza njyewe mfite sobwo ariko reba none ugiye gutuma njyana mfite twa tuntu twa hano twa komanyoko birambabaje birambabaje yego rwose waje kubyibuhira hano rwose waje kwagirira itoto umere neza ibyo sona nyoko batagukoreye njye mbigukoreye ngo kubera kuvukana n'umugore wanjye ndabyemeye ariko ibyo ngibyo byaragiranye n'ejo ariko kukanuna ko ni inkuru pe nta byinyura aha ngaha uri kunyumva neza ariko pati niwe wabaye uzi mu busore bwanjye yari inshuti yanjye nta kintu na kimwe twimana nta n'ikintu ajya nyuma tubana turarana dusangiye ariko ibintu yahindutse simbizi ibaze ko ari kunyirukana nanjye twarabanye ubwo uzi ubusore bwanjye nawe bwari bwiza koko ariko ndebera none ninjye muntu uri imbere urangoje abandi wahinduwe n'iki koko kuki wahindutse mumumbarize twari inshuti nyine ngo dukine iby'abana birangira iby'abana muje kubikina ku mugore wanjye ngaba mukoze ku ibuno ngaba mukoze ku mabere ngaba mutobanze ngo ni iki icyo nshaka kubabwira ni uko ubwo bushuti bwose rwose ndabuzirikana naho bugiye ndanabyemeye mugiye ko mubahanga muri iyo minsi ine yose irahangaha ariko nta muntu n'umwe nzongera gutunga muri kunyumva neza tutaratinze byaranze gute urumva tubana n'ibicucu hariya byebegiye binywa wa muti w'umugabo wanjye nuko uri igicucu uri ikigoryi wanyishyuye umuti ntabwo ariko urari kukoresha uri kugenda ukabikora nk'uko nabikubwiye urumva nyine none ubu ngubu ikibazo kindi mfite ntabwo ukizi ibaze ko n'umugabo wanjye ubu ngubu yanyirukanye rwose ndashaka umuti none wongera gutuma ankunda twongere tubane neza kandi na biriya bicucu bitabimvira mu buzima kambanze mbasaba kurambere uwo muti ko bigoranye kugira ngo ukurikize nuya nta kibazo uko waba umeze kose ngenda gushaka wishe nk'uko wishe wawe undi wa mbere oya ubwo nzabyitondera uko bishoboka byose uwo muti rero ukuntu umeze
biragoye sinzi kuzabibasha ariko ugomba kubigerageza. Nzabikora. Ugiye kugenda ushake umusazi utarengeje ibiro 40 afite ibiro 41 uwo muti wawe tuwica. Musazi. Kankomeze mbaza bakurambere. Kankomeze bakurambere. Ibiro 40 41 ntabwo umuti wakora. Umusazi ugira umwanda. Umusazi ufite umusatsi mwinshi. Umusazi ufite direde. Turi kumwe. Turi kugendana. Umusazi koko nzamukuraye ko utarinze kungo. Nakubwiye ngo biragoranye ariko ugomba kubikora. Nutabikurikiza bizapfa byose. Sawa nta kibazo ubwo ka nzapfa kushaka. Ndamvira ngaje agenda. Nibyo ngiye mbahugiye. Kiriya kiri umuntu cyanjye atekereza nk'igihe. Haha ni igihone, urumva? Aratinyutse aratwirukanyisha. Ibaze kuno n'uyu mwavu wa gutya. Ngiye ati kiri umuntu cyawe ni ikimara no kigereka kirukana umugore ni imenage cyari kunyirukana sha. Akuri kuva na kera. Murumuna wanjye buri ubwenge bwe wagira ngo uba mukwaha. Ntashobora gutekereza neza. Uzi ko wanyangu ni abantu bajya bavuga ngo baririye mu mashashi. Aratinyutse sha. Ku manywa ihaga izuba riva ariko rebe rino suba. Saa 8 zuze neza. Mu kadomo shazi buri tatu. Ariko twavuga twagira iki? Tumenye ko dufite icumbi. Naho kurya ndabona urubwiri rw'unyayuraho reka nshaka hano ngiye oya reka mubwire tudashatse akazi cyacu cyo cyana dusuzugura mana ngiye gusa icyo nkubwiye naye ndabona turi kuvuga amagambo menshi byarangira uri kundeba mu kanwa naye ndeba mu bijigo ikintu ngiye kukubwira cyo cyampaye ampaye nkagaje iki kigabo ko mona kibyagiye reba iri wombo reba ibondo ry'ibumoso kabono ka virigire kaza ki control ndabona gifite cyane ra nk'iki wowe cyampaye none se umuntu tumubyaza umusaruro uyu muntu ameze nk'icyo ry'inka aratunze reka dushake ikintu twamukamaho ubugondo ture kwagereza akazi oya irianda twanayirobora mani twanayirobora ariko tukabona akazi ariko kuko nataduha akazi araduhuza n'abandi b'ingagari aduha amakonekisiyo reka tumwegere cyampaye ngareka kimeze nk'ikiri mu ruhungure tugiye tumwegere za modoka yose n'abatumyeho muri aba minsi ko mbona ziteza hagera data busa yego mwiriwe mwiriwe gahora ni imana rwose yego kuri twese twese murasa n'amafaranga allo ubuze murasa n'amafaranga rwose aya mafaranga agahinda iheza kuzwe ibihe byose ko mugendereza rwose uragahora ni imana amata ku ruhimbo teme cyuje teme itora none se nyine harukuntu twabwira tuti buri uko tureba ahangaha buretse se kandi duha amasegonda make cyane kuri fondo okay yitinda urumva turakurebye dusa nk'umuntu nyine wagangushije nyine watamiye ufite amafaranga burya amafaranga ajyana n'ingano ntabwo waba umeze nk'umuntu ubyagiye nako uhagaze uteretse uteretse neza umeze nk'icyanze udafite amafaranga ariko rero buriya rero wa mugabo we ubwo tubona wariye neza mwe munyangane gato allo n'amaduka zigiye kuza ukabyara udutega amatwi mubwira hano byari bigeze none se waduhaye iminota mike tukaganira nta kibazo wakagira imana ariko chop nta kibazo n'amase mu mwe urabona icyo akura cyarakuyobotse urasa n'amafaranga urasa n'inote rwose murifuza iki murifuza iki muri makeya tutagiriwe duca hirya isa kibungo turagira ngo turase ku ntego muri ku tureba turabasore b'imbirizi nakumva neza reke okay muri makeya nge nagira ngo twinge twe turashaka akazi uratwe ko tubona turi intoro koro ubona ko ngize gutya nk'umukire ndamufatanga bisa nk'amwumvisha ko uramufasha mwe murekeye rwose gereka mbabwiza ukuri ibyo mwifuza kuri ngira ntabyo mubona mwese nta kazi waduhase hoya nta kazi mfite ariko se wajye udufasha hoya nta kazi se nukajye worohira amabyi nawe hoya nta kazi mfite ariko uri torwa ukora ikintu reka ngo urabaki kabore za modoka nibwo muze kuzizana modoka muze kumva umuntu wabaye rwambaye va kuri phone se nyine umva se bite byawo okay boss nagira ngo nyine uduhereza akazi nyine ko kugushimisha sebyo nge nababwiye ngo nta kazi mfite reka ngo urebe akigabo umuntu waguhaye iromba niwe wagutwaye n'ubwenge guma n'ibyawe uzi ko nyangu ubwonko cyarumize neza ibitekerezo byagiye mu ibondo ako se mwikanze yuko ibyo byose muri kumwe reka nari kare iki kintu kugira ngo cyize muzi ko cyari itere kiriza ngo pa umva nuko uvuga umva ikibwira iki kigabo reka nari mba wowe ako se garuka ariko tuvugane nawe umva se rata patron ako se ngizwe urajya mu mvuga ashinzwe umutekano ako wate gusubira wakanda akazi wangije reka nari mba mba urumamagara abo nitoye baze nitoye mu ya nimbugu mazi gore imuye nisha nawe urasigaye se nawe urasigaye nagusiga oya mumbwiye abagiye baze mumbwiye uri umva ati cewe umva mbwesha ubona zino mbwa ziransuzugura koko niko muko imeze sawa sangwe ndo cyaturebwa gato
Mwana acitse. Ese umaze gatose? Subunangaye nangaye tujye mu biciro kuko ndikumva umunano unyishye nyene umwana gose uyu munsi umara umunaniro. Ndi tayari. Uri tayari? Nangaye nangaye? 30 zoyine. 30. Wadaye. Reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Wema beshu wema raya nani soni? Aku sirambaza iki? Ngo ndakubaza iki? Urambaza iki nyine? Njye ibintu nawe twumvikanye nako byibuka. Hanyuma se warabyojuje ibyo twavuganye. Eh. Urebe ubu ngo nkubu nguri gukora iki? Ndi kugora akazi kanje. Kwicuruza nyine buraya. Njye nkwemereye yuko nje kukubera umugabo kugira ngo ukunde uve mu rugo burano nuracyaburimo. Twasezeranye yuko nuramuka utandukanye nura mugore aba ari bwo nzakubera umugore igitarabikora rero. Reka rikorera akazi kanje we. Ase uri seriye amaga? None wari uziko ndi gukina. Indaya butwi. Data kiriya. Ditari noneho twagenda. Neza se? Ndeba ariko. Uretse saa burata. Ako se wikora utaranye. Waba uretse waba uretse. Banze tugende. Wera abantu bitonze hajya twavuganya ngaho. 30. Yindu cyaturebe neza. Aha. None reka umwe ni 30. Ngenda gwa 40. Ugomba kugira uru. Ndi uramu kirenge uyu munsi. Nuko namwihoreye akeka ko ngengana nawe. Ko munjeho. Umva nyine tukubwira kantu umwana. Gye na turutse arahibwire nakwitegereje ariko nta magambo mfitanye nawe menshi cyane. Umukozi bimu. Usuko umutembe itoto none wagira ngo ndu munyu yakunyira. Nabanye umunwa byo byitoto nabyo nchaka. Mbira iki kugenza ugabanye umuntu. Oka turashaka akazi basi wanyu haragari ngo giye kuduha akazi. Akazi. Wizi kijyanye n'iki? Nimurebye. Nge nizo. Nako nyiguhaye mfitaka wo muri bibi. Wo wizi iki? Bora kuvuga ngo none ngiye ikintu nize. Nize guteka muri seconde nari nzi guteka bimwe biteye ubwoba. Ariko kumbona nge uyu ni umukozi wanje. Akazi kose waduhereza nakamuhereza kagakora nashobora guhagarara navuze ko nchaka abantu bakora muri Brutum byo bya hotel nabikubaye akose reka mubwire sibyo wenda umuntu ashobora kwarize guhonda inyundo urumva ariko umunyenye n'umubiro yabikora inyundo urayihonda herero ngera kubwira guhonda inyundo okay ratumva mubwire ngera ari ukuntu nzi gutwara abantu iki gikoze kirobuka kino ni gikoze cyanye ntucyumve nimba umwonye w'umwana nawe nchinguka hano wabonye uri mukuru rata ariko Aundi mutiko mufitano ubuki Ariko rero rata umwana nyihore nacyo tugiye gushaka kazandi sibyo Umva rata rero kugira urumva Uba utana gafite wana turangira handi bagafite urumva Mbarangira iki nimba mufite inzara ndabibamara ibyo byakazi Ah nti yari ukuntu nzi gutwara abantu uri guhura Eh wewe yarabiye ngingo nzi Urumva rata nge numvise ngingo waruzanye yo ngizara yo kuhituma shyira nga amafaranga urumva tujye kujya muri restaurant Ariko bashonje barota barya kukumara mizara n'ukugwa amafaranga Wanyimye akazi igomba kuma nyina amafaranga nkajya kuri cyo inzara igashe. Wamije yes. Ratumana nacyo urakoze twakubazaga ngo. Aka kantu gafite. Umva ngo bose ikwingingishe no ryu mwana uruhuye buri gihe hero ryinshi. Cyane n'abana wanyu urabyumva ngo inoki. Urumva ratumana najya ngo mubwire urumva nacyo niho nakazi gahari twe turagiye. Sigara amahoro sibyo? Gusumenye ko se bose. Nurwara barwingingamo iki koko. Aka. Ubu ndabana n'iki gihe mwaba mute. Niko kireba gusa.